acuze neza papa niba yagiye karatari bugaruke. Ana nyagasani. Umva kwashiri wanje afite amafaranga menshi. Uyu munsi none umva ubwo tujye tubira arata amafaranga menshi ngo tufate papa. Icyucu muhagarara aho ngaho. Urangize nawe ibyo urimo kimbira. Kwanza reka kuhurogera hano njya mu nzu. Njya mu nzu. Ira. Cha, banza niyo dusiripa nkakandagiramo. Wumve ibirenge nabyo birimo bishya, iri zuba naryo rimeze nabi wa. Akiriza ngutize kuri izi zanje. Twaharya nako tujya twambara. Tumpeno kandagiremo. Nze mbacira umugani bana banje mbabwira icyatumye imbwa itamera amahembe. Abandi mbona batumijeho ku ishuri mbakeneye mba ngira ngo mbaganirize biri karande undebere kica amahirwe kandi ndeja kumera kumera mwari murahorwa mwa urorwa mwaga rwa mwa uru runtu ko rushecetse kandi uko tukunyabiza naho uri bahagira urutware abanye ariko uziko uru rufite umushia ariko uziko izina ni ryo muntu uri umwaga urumwaka wa mu gitondo yewe urumwaka yewe yewe data we uzi ko umwaka ufite ariko wabyi ufata wifata nk'umuntu uzi ko ufite umushiha ungana ukungana ibiro bya bingana n'umushiha wawe uranyumvira aka kagabura urazana iby'ibiro nigeze nkubwira ko nigurisha ushaka kumenya ibiro byanjye nge ndigurisha niko wagiye wifata ariko urazana ibintu byi Jiji nyaka, uzi nyaka yawe. Kuvuga ibintu bitangana imyaka yawe urumuntu iki? Aha kakabona igatiki. Urazana iby'imyaka hano. Hari ibishyimbo amashaza n'ibigori n'imyumbati n'ibijumba ubona nikoreye. Umva. Kuntu rumeze nk'ingombe rumeze nk'intuza nki ariko kirunurura aho ngaho wajya ugira ubwenge ukagira amavuta ku mubiri. Ukagira amavuta aho kugira ngo wifate nk'ikintu. Aba karamezwemo iby'inga imyaka aho kajya kugura genda ugurisha cyangwa ugurwa ukagurwa itabi ufite ibinure mu matama nicyo gituma uvuga nabi wamumenyereje nabi ni kwa kundi gahura kabyukira no hari inzoga yigeze ngurira aho gasuje kwendi dore kare gashwari nako ngo karavuga nizo zikuze cyane cyambo zanse ni iki ikiki ubwo abo tupana kamenyereje ku kunywa ivumba rya namwe mugira isi na zari kamwe inzoga cyangwa nk'igicushu nk'igicushu bakubwiye niko ndinka irwaye birondwe nawe ikarwa irwaye imisundwe mu mwijima usanze inka yana ari ndese ni wowe uri inka ni wowe yatanye ugatuka uri ingende uri ikirura uri agacurama atasibaze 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 Irana Comedy from Gatsibo Remera. Ubu rero ni mushobore mukore abana mukore subscribe mukore sharing muhereze kuri bagenzi banyu mukore link mushaka uburyo babona n'aba followers nyine mu mwateza imbere ya nitwa Iranad Comedy akaba iyi ni team yange sidukorana mukore subscribe kuri YouTube channel yacu ntiwibagirwe share murakoze cyane Iranad.